twarasomanye numva ntangiye gushyukwa. Noneho niba ari ukubera n'inzoga, umushyukwe shaho urihuta. Nagiye kumva numva ntangiye gushyukwa. Mana yanjye, umva wari waryamana n'umugabo urumva akakurongora nyine, igihe muri kuryamana ukarangiza byibuze inshuro eshatu ku ituro imwe? Umva mbabarira umbwire, byari byakubaho? Yesu we, ejo bundi ibyo byambayeho. Mu mateka, umva, kuva nakitwa Mariamu, mu mateka yanjye nibwo byari bimbayeho. Umva, umukanishi yarandongoye wa muntu we. Yarandongoye do, ndangiza inshuro izi eshatu. Inshuro ya mbere kandi ubwo ku ituro imwe, inshuro ya kabiri, inshuro ya gatatu. Neza gutya ndarangiza nk'uko uzi umuntu arangiza. Mana yanjye, naravuze uti uzi ko bya bintu bavugaga ari byo. Hari umukobwa wari warambwiye ngo abakanishi nyine ngo kubera ibintu baterura biba bifite imbaraga, biriya bimoteri baba baterura, umva ngo iyo akugiye hejuru mu maguru ngaragucumita ukamusaba imbabazi. Ejo bundi umukanishi yarandongoye ndavuga uti Mana, kuki ntakumenye mbere y'uko nshaka? Kuki ntakumenye? Yebaba we, mbega umusore, Mana arakuzingazinga. Yarangiza agahita Mana no iyo nyine agiye nko kunyaza ayifata bene no gutya hafi ku mutwe. Noneho niba ari imbaraga bafite akayigukubita Mana. Imyeyo ikareba mu kirere, ubundi kikagenda kigafunguka koko, amazi akisuka, amazi akisuka. Umva tujye twemera, hari abantu bazi kurongora, hari n'abantu batazi kurongora. Tujye twemera, tujye twemera. Noneho dore ahantu byagiye bikaryohera, nkumva neza neza namuha n'ibyo mfite byose. Yandongoye ntabiheruka. Umugabo wanjye sinakubwiye ibintu yari asigaye ankorera? Yewe niba nabyita ihohoterwa, niba nabyita iki? Umugabo wanjye yo icecekera, naje mubwire ibye, reka manze nkurangirize ibyo mukanisha. Umva twahuye ntari mbiherutse Mana, umusore yaragiye. Noneho niyo yabaga ndi hejuru nyine arimo kujya amanuka, wabonaga wagira ngo arimo nko gukora pompaje. Mana uzajya ndeba ukuntu ari igisore, narimo Mana we, mbega umusore. Noneho dore agashya kuri positeri, reba iriya positeri nyine, umuhungu agucumita gutya aguteruye afashe amaguru gutya, ubundi akajya guterura akajya kukurongora, noneho aguteruye, noneho akajya gukurura gutya, nawe akaza imbere, bigahita bihuriramo. Umva yaranteruye, yacumisemo gatatu aka, nahise ndangiza. Kandi ubwo kurangiza utagira ngo nararangizaga gusa, narangizaga n'amazi ameneka, hahandi nabaga amaze kurangiza amazi agakomeza akameneka, ubundi kanisha agahita agira gutya, vutu agakubita amazi. Mana yanjye, n'ubu ngubu niyo mutekerejeho, umushyi ukwetu nzamuka wose mbyumva. Oya, kugira ngo ndongorwe n'uwo mukanisha, ubundi wumva hano byaturutse. Urumva wowe untega amatwi, kuko naje aha ngaha ngira ngo ngire inama, kubera yuko umva meze nk'umuntu wataye umutwe. Ahantu byaturutse mbere yuko njya kurongorwa n'uriya mukanisha, mu byumweru bingahe byashize, reka umugabo wanjye gira atya atahe, tarashize iminsi mvuye mu mihango. Urabizi iyo umugore avuye mu mihango wumva nta mushyukwe nyine ufite, wumva ntararya imibonano, nyine umubiri usa nk'aho wakonje. Ejo bundi rero mu minsi ishize mbere yuko nza guswerana n'uwo mukanishi, umugabo wanjye aherutse gutaha. Mana, kuva nabana n'umugabo wanjye, mva mama ki, sinjya nkubeshyura bizi, ntago nari nakamuca inyuma. Kuva twasezerana sinigeze muca inyuma, sinigeze nanagira n'umutima wabyo. Oya, uri iyo umugabo akurongora ukarangiza, nubwo bitaba buri munsi buruko murongoranye, ariko byibuze nka kabiri mu cyumweru ukarangiza, uko biri ubutuje. Umugabo wanjye yarandongoraga nkarangiza. Ikindi nabonaga nyine ankunda ntaribi, ariko nyuma ibintu bitangira kugenda bihinduka, mbaza ngo byatangiye bite kugira ngo umushyi ukuze kunyicangiraho ndongorwe n'umukanishi. Mu byumweru bingahe bishize umugabo aherutse gutaha, ngeze nyine nari navuye mu mihango, nk'ejo nari navuye mu mihango, iyo turi mu mihango ntago ajya ndongora, noneho nk'uyu munsi nari nayivuyemo ejo, urumva. Noneho umugabo wanjye arataha, arangije tugeze mu buriri
ashaka yuko turongorana urumva ariko n'uwo munsi ukuntu yabigenje yashatse ko duhita turongorana nta nibyo kuntegura ntamubwire seshere ko bisi umuntu akiva mu mihango ko nta ushake abafite cyane basi wabanje ukantegura nkashyukwa uzi ukuntu yambwiye yarambwiye ngo he ngubwo bivuze ngo sigaye nshi inyuma ngo niyo mpamvu urabuzwa n'iki gushyukwa gutega nkurongore ngo ndabizi n'ubundi buri gihe ntabwo njya nkutegura hari n'ukuntu tubikora utanabishaka ngo ariko yageramo ugahita ubishaka pe ndabyemera ibyo bijya bibaho umugabo yanze kuntegura kandi yari ashize iminsi mvuye mu mihango kwa kundi kiba cyumye rwose nta bushake umugabo arangije ayisosekamo ndimo no kuba barambabaza imajije kugeramo aratangira ararongora urumva ararongora nyine kumwe kuko hari igihe nyine ajya ndongora wenda mfite nk'ibitotsi yazajya nkora nko kwibere kumva mfite ibitotsi nkahita mubwira utero shereye ko wantegura kose ntabwo ndi bushyukwe ubu bwe nuyishyiremo uko biri basi nshobora kuza gushyukwa irimo yayishyiramo koko nkahita nshyukwa ariko icyo gihe umubiri uba umeze neza uwo munsi rero nari narashize umunsi umwe mvuye mu mihango nta santima nta nyine numvaga nta santima umugabo saa icometsemo cyangwa gutoha saa cumi se cyangwa gutoha kiraguma kiruma umugabo yabonye ko cyumye aragerageza acometa vuba itarangiza arangije arambwira ngushanga umva nkubwire mugore wa gusuka ukubeshya ngo ikintu mbashije kubona gusigaye nshi inyuma pe ngahubwo buriya ngo uba warongoranye ngo kuko ngo ntabwo ibi bintu ngo nsanzwe mbikuziho wumve aratangira arambwira ngo muce inyuma noneho nanjye sinzi ibintu byambayeho muri iyo minsi nari nzi ko ari bimwe bisanzwe iyo nkiva mu kibada nyine kudashyukwa mva byarakomeje bimara iminsi nk'ingahe numva nta santima nyine z'imibonano ariko ngo bijya bibaho nyine hari igihe ngo bijya bibaho umubiri ukagira nko muri periode runaka zushyukwe mva ni ukuri numvaga nta santima z'imibonano mva nkagerageza uko nshoboye noneho we ntabimenye basi nka navuga tufite ikihe kibazo ntanavuga uti basi imisemburo yawe yasubiye inyuma reka tujye kwa muganga wakavuga ngo muce inyuma mani umugabo yarambwiye uti wa mugore we ntabwo ngiye ngiye kuzicwa n'umushyukwe nanjye ngiye kuzajya nguca inyuma ngira ngo ni blague umugabo wanjye itangiye kujya nshi inyuma abagore b'inshuti zanjye bakajya babimbwira bakambwira uti umugabo wawe ngo ejo twamubonye muri rogi ya hariya Kacyiru abandi bakambwira uti ejo umugabo namubonanye n'agakobwa mu kabari umugabo namuzi uti seshero sigaye nshi inyuma ko basigaye bampa amakuru ngo uri kumwe n'abakobwa batandukanye umugabo akanyihorera urumva akanyihorera noneho sasa nyuma naje kongera umubiri umera neza nongera kujya numva mfite umushyukwe umugabo ntangira kujya musaba hari umunsi namusabye neza aranyima arambwira uti mugore wa ntabyo nshaka urumva kumva ubwo yabaga yaje nyine yarongoye yarangije ntabyo ashaka ubwo aratangira akajya anyicisha umushyukwe muri ubwo buryo neza umugabo yaragiye aranyihorera akajya ataha yasinze ejo agataha yasinze ubundi agatahana n'abakobwa bakamugeza nko ku gipangu nyine bagasubirayo yaragiye aba umusambanyi hahandi abantu benshi basigaye babimbwira umugabo wanjye noneho muri iyo minsi nari mfite umushyukwe umugabo wanjye nkajya amubwira uti si mugabo wabanzanye hano mu rugo kwicara hano ubona umushyukwe wenda kuzanyica ukabunga bakajya bambwira ko wirwana n'abakobwa umugabo aranyihorera neza ntiyari akenyekoza reka rero imodoka yangize gupfa njye mu igaraje nkubitane yo n'uwamukanishi nkimubona bwa mbere nabonaga ari umuntu usanzwe nk'abandi iyo umuntu utamufitiye urukundo utamwiyumvamo biba biraho naragiye umukanisha nkorera imodoka urumva nkorera imodoka yikora neza ndamwishyura ndavuga uti imodoka yanjye niyo ngera kugira ikibazo mba nimero zawe aba ari wowe nzajya nza uyinkorere uwo mukanishi wa ndongoye dore naho twahuriye bwa mbere nyabo ibyo byarakomeje umukanishi ejo imodoka yapfa nkasubira imodoka yanjye yaragiye irapfa burundu kandi noneho hari deni nari mfite ku buryo bitari bunkundire ko ngura indi modoka urumva ndavuga uti ntegereze hanyuma y'umwaka umwe nibwo nzagura indi modoka kandi ahantu nkorera ni kuremba nyine transport ndavuga uti nta kundi kanjye nkomeza nyikoreshe nkomeze ngende muri iriya imodoka ageze aho ikajya ipfa byibuze nka kabiri mu cyumweru nkajya mu igaraje kabiri mu cyumweru
nkajya mu igaraje nkajya guhura na wa muhungu. Umutipi yakubaje kujya nkorera imodoka, noneho biteye no guhura kenshi, urumva iyo umuntu mugenda muhura kenshi mugera aho mukagenda mwiyumvanamo mukagira umukaba inshuti bisanzwe. Twageze aho tuba inshuti, ngeze aho noneho ndamubwira uti ndagira ngo uzajye unkorera imodoka mu kwezi tuvugana amafaranga, kuko detaye gutya ndahendwa sinabivamo nawe urabibona. Umuhungu rwose uti nta kibazo, aranangabanyereza. Umutipe twakomeje kuba inshuti, ariko nkaho natanga keya nkabona n'umuntu nyine utanga keya. Ubwo umugabo wanjye buri munsi yakumva ngiye mu igaraje kugira ngo yumve ko imodoka yapfuye, ahubwo akavuga ngo ubwo ngo n'uwo mukanishi wawe ngo gukorera imodoka ngo ubwo nawe mushobora kuba muryamana. Umugabo wanjye atangira kujya ngendaho arambwira uti hari umukanishi bambwiye mukururana ngo kandi ni umusore ngo wije yanga ikigaragara ngo musigaye muryamana, ngo noneho ngo nanjye ngo ndaje nkwire kundi. Umugabo wangize ibintu yankoreye mani, haba abagabo utamenya ukuntu bameze badatekereza kabiri. Yatangiye kujya azana n'abantu b'abakobwa mu rugo. Rimwe noneho hari umunsi imodoka yari yapfuye, ndi mu igaraje umugabo wanjye ansangayo. Noneho twarangije gukora, umukanishi arangije kunkorera imodoka, arangije twicara ku ruhande tuba turi kwiganirira tunywa n'akantu. Umugabo wanjye reka azazi rero nimba yaraje kuneka abarambonye uti utuzongera kumbwira ko bakubeshyera. Ndavuga se ko usanze nicaye mu igaraje, basambaniramo. Umugabo uti okay, ngo nanjye nzabikwishyura. Umugabo wanjye yarasigaye ntazi ukuntu yabaye. Bimaze kugera nimugoroba uwo munsi yatahanye n'umukobwa, numvaga ngo ari igikobwa cyitwa nimba ari Belize nimba ari Benigne ntumbaze. Uwo mukobwa baratahanye njye nari ndi mu rugo, nikubwira ngo nendaga kuzasara. Nasigaye mbona ntazi ibintu umugabo wanjye arimo. Umugabo yatahanye umukobwa araza amujyana mu cyumba cy'abashyitsi aramurongora. Numvise bari kurongora namva mu cyumba narimo nari ndimo, ndagenda ncana itara neza gutya ndabibonera baryamanye. Bamaze kurongora na wa mukobwa aritahira bamuha amafaranga ye, umugabo wanjye araza mu cyumba araryama. Naragenda barongoroka nsanga gutya rwose umugabo wanjye ari kumurongora ndumirwa. Ibyo byarakomeje mwana yanjye, umugabo wanjye nkashaka tuganire mubwire nyine twiyunge. Umugabo rwose aragenda aranyanga, narongiye umugabo ngo yatangiye kujya ngo mu bagore bo hanze bagiye batandukanye mu bitsina bigiye bitandukanye akaryoherwa. Ewana ngo kongera kugukunda rwose biba ari ikibazo. Ibyo byarakomeje urumva. Rimwe noneho nza noneho kawubwira ukuntu narongowe rero n'uriya mukanishi, umvano byaturutse. Umukanishi wibuke twari tumaze kuba inshuti cyane, ariko ntarari ryo kurongorana nawe ndagira. Reka rero rimwe umujinya unyice mbwira umugabo uti ntago naguma muri uru rugo. Ibi ni agasuzuguro, ntago naguma muri uru rugo kabishywe tutarabyarana, ntago wazajya utana n'inda yangu uzuzirongore maze ngo ngume muri uru rugo. Njye wansanganye n'umukanishi ndi mu igaraje uravuga ngo ndi gusambana, cyangwa uri gushaka impamvu ituma ahubwo ukora ibyo ushaka noneho uri free. Umugabo twavuze ko tugiye gutandukana mbona arabishyigikiye cyane uti ego mana yanjye uti tubikore twese dushaka abavoka, nta n'ibyumweru bingahe bishize dutanga amafaranga birihuta dukora divorce. Mbwira ngo dukoze divorce nasanze bimeze bite. Nasanze umugabo wanjye burya nta n'ikintu na kimwe kimwanditseho, mu gihe nari nzi yuko twavanze umutungo, yaba ibyanjye yaba ibye byose twabivanze. Nasanze we ibyo twavanze nta na kimwe kimwanditseho uretse imodoka ebyiri zonyine twari dufite, twarazigabanye. Ibyanjye ambere imfura aravuga uti kampani yawe y'akazi kawe njye nta kintu kimwe ndi bugusabeho, ibyawe bigumane nanjye ngoma n'iby'iwacu. Nasanze amazu n'ibiti byose byanditse kuri famiye y'iwabo, ubwo byarangiye bansohoye mu nzu nyine kuko urumva ntago yariye nanjye ubwo si yanjye nyisohokamo. Icyo gihe umugabo wanjye twatandukanye nimugora nka saa kumi n'ebyiri nsohoka mu nzu rwose, twanarakaranye cyane twavuganye nabi. Maze gusohoka mu nzu iryo joro nibwo narongowe na wa kanishi. Maze gusohoka mu nzu naravuze isunda ajya hehe, nabuze umuntu mpamagara numva nyine sinzi ukuntu meze, ndavuga sunge nyine ndiba mu bagore b'inshuti zanjye. Mama kina nashatse no kuguhamagara ariko ndavuga uti se mama cyiza umugabo we ko bibaniye neza uwo mugore araza aryame mu rugo gutyo ushora atana bateguje, numva biragoye.
narabuze ngiye guhamagara wa mukanishi mubaze niba yibana acumbikire. Sinzi impamvu rero umuntu wanje muvuwe, niba ari uko ari we twirirwanaga, niba ari uko ari we twabonanaga kenshi, banza nanjye nari nataye umutwe. Nahamagaye wa mukanishi ndamusuhuza, ndamubwira se ko ngushaka. We yari azi ko ndi umugore w'umukire, yari azi uko nyine turi abakire cyane, kuko yari azi imodoka umugabo wanjye atwara, imodoka ihenze, uretse n'iyanjye kuba yari imaze kugira ibibazo, ariko yabonaga turi abakire. Ibaze ko namuhamagaye akambwira uti nimba ngo yari ari mu kabari, ndamubwira uti ndagushaka, murangira ahandi hantu ansanga, naho ni mu karesitora, arahansanga. Ndamubwira uti ndagushaka, wowe gwino ntago nakubwira kuri telefoni, araza. Mpera aza uramusobanurira byose, arambwira utoki njyewe ndibana, mba mu nzu nziza, we n'uburi wanjye utekereze neza, ahari wenda ejo uzaba wamenya icyo gukora, umenya aho ujya kuba, niba ujya gukodesha, niba ugura inzu bitewe n'amafaranga ufite, urabimenya nyuma. Naragiye, iryo joro twaratahanye muri ya ngwanguruzo yanjye, turataha tujya iwe. Sha nubwo ari umukanishi aba mu kazu keza, z'umukanishi uba mu nzu y'ijana, ariko se si bakorera amafaranga menshi, aba mu kazu k'ibihumbi ijana keza gatoya, k'icyumba na saro karimo dushe na tuwarete mo imbere, gasirimutse gasa neza. Naragiye mbona ntacyo hatwaye, ngeze mu nzu y'umusore, umuhungu arabanza aranyakira, nyine antekera agacyayi, ubwo yarambajije ute se ngukorere iki cyo kurya, nambwira uti n'icyayi. Amurera icyayi nyine yari ibonaga ko afite agahinda. Ibyo birangiye arambwira uti rero ubundi akunda ko nyita mabuja, arambwira uti mabuja rero ndakeka ko tugiye kuryama, uti nk'umushyitsi ugiye kurara mu cyumba cyanjye, njyewe ngiye kurara hano mu ntebe, nta kibazo rwose, n'ubundi iyo naje nasinze ndara mu ntebe. Umuhungu yanyohereje mu cyumba cy'abashyitsi, urumva nta gahunda yo kurongorana nyine nari nakagira. Wapi mana yanjye, nta gahunda yo kurongorana twari twakagira. Ukuntu twaje kurongorana umva, yewe ubwo twaragiye twinjira mu nzu, tumaje kwinjira mu nzu njya mu cyumba ndaryama, ndabanza ndatekereza, ntekereza ibintu bimbayeho, ukuntu nari ngiye kugabana n'umugabo imitungo nkasanga we ntacyo afite, gusa kagusa icyo namushimira mbereye imfura ntiyantwarira ibyanjye, aravuga uti nawe guma n'ibyawe. Ntekereza ukuntu nje kuri uyu mukanishi mbura amahoro, ndavuga uti rero sinzi kugira ngo nsinzire uko biragenda. Narabyotse, nari nambaye mu myenda nari natwaye, arimo akantu ko kurarana niko nari nambaye. Narabyutse ngaruka muri saro, ngaruka muri saro aho wa mukanishi yari aryamye, mbona afite agafirigo hirya, njya mu gafirigo ndafungura nsanga harimo inzoga. Nsanga harimo inzoga, nsanga no ku kabati hirya hariyo amarikeri bita ngufatira inzoga, ubwo we yari asinziriye. Mu inzoga ubwo hari saa moya gutyo, mu inzoga nagejeje saa tatu nyiri kunywa inzoga kandi nyinshi, mudeye ko basi nasinda nkasinzira. Umuhungu sinzi ukuntu yicuye asanga natangiye gusinda, arambwira uti mabuja uri kunywa inzoga, uti kuki basi utankanguye ngo nze dusangire. Ndamubwira uti hoya, nashakaga yo kuryama ugasinzira. Umuhungu yarakangutse araza yicara iruhande rwanjye, aho nari nicaye nyine, nawe yari yayibonye ko mfite ibibazo, araza yicara impande turasangira, tunywa inzoga nawe anywa inzoga. Mana yanjye, hashize iminota ingahe narebye wa mutipe numva namusoma, sinzi ahantu byavuye, sinzi, naramurebye gusa numva namusoma. Iyo umuntu afite buriya akantu kameze nka depresiyo arahubagurika. Umuhungu w'abandi naramwegereye mucakira icyo bita iminwa, nari nkumbuye gusomana n'igitsina gabo we, nari mbikumbuye mama ki, nari nkumbuye gutamira ururimi rw'umugabo nawe agatamira urwanjye, nari nkumbuye gusomana n'umugabo kubera yuko urebye igihe nari maze umugabo wanjye tutishimana, hashize nk'amezi hafi atanu ndi muri icyo kigeragezo. Uwo musore w'umukanishi naramwegereye ndamusoma, nawe ntiyanatekereje kabiri, yahise nawe amuhobera arenguka, none haramfata mani, dore kuryana iminwa, dore kuryana iminwa, yeyeyeyeyeye abiza pe. Umuhungu yaransomye, aransoma, turasomana numva ni byiza, urumva ntangira gutwarwa. Wibuke nari nambaye agakanzu ko kurarana, twarasomanye, ndavuga se uyu muhungu w'umukanishi
uzi gusomana gutya, ibi binahurira hehe nabyo? Turyana iminwa, turyana iminwa, turasomana, sinzi ukuntu nagaruye ubwenge nsa nk'umwiyaka. Numva ibintu biraryoshye, numva nongeye guseka, numva nongeye kwishima nyuma y'amezi angahe nari maze mbana n'umugabo wanjye nabi. Ndavuga uti ibintu banza biri bumfashe. Twarakomeje twiyahuza inzoga, njye noneho yanywaga rimwe, njye nkanywa gatatu, kuko njye numvaga ntarakira ibintu byambayeho. Ubwo nanywaga inzoga nkahita musoma, tugasomana ubundi tukanazihana mu kanwa. Twarasomanye numva ntangiye gushyukwa. Noneho niba ari ukubera n'inzoga, umushyukwa ejo aho rihuta, nagiye kumva numva ntangiye gushyukwa. Ubwo umukanishi turakomeza turasomana, sinzi ukuntu natangiye kumusomagura mu ijosi, ahita abibona ko ahari nashyukwe cyangwa mfite ikindi kingenza. Umuhungu yahise anyataka, aransomagura aransomagura, ariko kumwe umuntu aza gusoma asa nkaho gusunika, ugenda ugenda, aransoma ngenda nshiduka niryamye mu ntebe. Maje kugarama mu ntebe, arangije umuhungu atangiye kunyonka amabere. Ubwo turyamye mu ntebe ze, umva umuhungu yatangiye kunyonka amabere, ariko ja bakanisha bafite ibiganza bikomeye, wa muntu niba ari ukubera amasupana birwa baterura, uzi ko yakoraga ku ibere, nari nkumva afite uruganza ruri guhanda. Ndamugasa n'uyu muhungu ufite intoki zihanda. Ubwo yageze atya aranyonka amabere, arayonka we, arayonka arayonka arayonka, anyonka amabere. Ubwo umushyukwe ni gukomeza kuzamuka, noneho niba hari ikintu yankoreye nkavuga uti mana yanjye, nyine ubusanzwe yitwa Jacques, nkavuga uti Jacques we, kuki ntakumenye mbere? Uriya muhungu azi ikintu bita konka igitsina cy'umugore, mana yanjye. Noneho bigahurirana n'uko nari maze igihe kinini ntabona izo keya, nkumva birarenze, umva umuhungu yaransomagura, ariko agenda amanura agakanzu kera kabaye kose agakuramo. Urabizi abagore iyo tugiye kuryama ntabwo dukunda kurarana amakariso. Erega nari naryamye nigaragura mu buriri nk'isaha mbuze ibitotsi nibwo nabyutse, urumva nari nakuyemo ikariso. Umuhungu akuriyemo gutya asanga nta n'ikariso nambaye. Umukanisha agira atya arambwira uti mawuja ufite ikintu cyiza rwose, niko kunama bagerejemo ururimi. Aracyonka mana yanjye we, aracyonka noneho umubiri wose usheshe urumeza, wumve ngo muri ako kanya mana hari igihe umuntu agukorera ibintu byiza ukibagirwa ibintu biri byose wigeze uhura nabyo. Uwo mukanishi muri uwo mwanya yari arimo kujya nsisa nyine ari kunsomagura, nta nubwo nibukaga yuko nakoze divorce n'umugabo, narubwo nibukaga ibintu byose umugabo wanjye amaze iminsi ankorera asambana n'indaya mu nzu. Hoya, icyo natekerezagaho bwari ubwo buryohe bwabyo gusa, bwo kumva ururimi urimo rurinyorogotora mu gitsina we. Noneho yari afite utuntu twutwanwa hano dukeye twajyaga tonyera igita mu bintu, aransisa bitamo ururimi akagira uzunguza akaruzungurizamo. Umva umuhungu yansishije iminota myinshi ndibaza se ubu ntari kunanirwa, ko nzi ko iyo umuntu abikoze akanya kanini aroha bene mu misaya kubera kuguma yasamye. Yaransishije ntangira kwinyarira, hahandi ninyariye. Umuhungu abonye ko ntangiye kwinyarira arushaho kuzunguzamo ururimi mpaka aranyaza we ubwe akoresheje ururimi, aranyaza amazi atangira gutaruka. Niba yaratarukaga ajya mu kanwa, niba yarayanywaga akayacira, ibyo byo ntubimbaze. Icyo nzi cyo nuko amazi yazaga. Hashize iminota mikeya numvaga nasinze cyane, sinzi n'ibindi byakurikiyeho uko byagenze. Nabaye nk'umuntu nyine ujya kumusinda neza ukumva uri gusinzira. Nongeye kwicura turi ku buriri, muhunga ndi hejuru ari kundongora. Sinzi ukuntu nagaruye ubwenge mba mubonye hejuru yanjye ari kundongora, nayo ndamubwira uti Jacques uri mu biki? Urumva uyu muntu yasinze ameze nk'umusazi cyangwa ikigori cye? Ahambwira uti mawuja ndi mu biki? Ndamubwira uti nsa nk'umusunika mwikuraho. Muhungu yagiye inyuma ndebye urupipi rwe, ariko shaho
igitsina cy'umugabo iyo cyahagaze kiba gisa neza. Mare niyo kabari gato, niyo kabari kameze ute, iyo gihagaze urakireba ukabona ni cyiza. Uzi ko Jacques naramusunitse, nyine ndi kwibaza ibyarimo, urumva nta nubwo nzi ngo biravuye bikajya hino kubera gusinda. Mane nari navangavanze inzoga, naramusunitse gutya arambwira ati mabuja urakumbaza ngo ndi mu bike. Yigira inyuma, umuhungu witonda wagirira ikinyabupfura. Yigiye inyuma mbona inkoresho yumve ngo yanayishyiriye mwaho, mbona ya nyine yahinduye ibara ukuntu kumwe ubona yiho ururenda nyine rwenda no kuba umweru. Urabizi ururenda nyine iyo barukubye cyane ukuntu rugenda ruba umweru. Nyitegereje we ndavuga uti mbega inkoresho nziza, kubera no gusinda nyine. Mbona ni nziza we, mbona ni nziza, mbona iteye apeti. Mpita mubwira uti wambare ukayimpereza. Arambwira uti mabuja nyiguhe nyivanye hano. Ndamubwira uti yime mare yose inzoga zirasetsa. Nawe yaraje rwose arayintamika, nanjye iti singivuyemo se, sivuye mu gipipi cyanjye, hari ikibazo. Ngira ntyo ndayitamira. Noneho iyo ivuye mu gitsina wumva bibiriho ibyunyunyu utazi ukuntu bimeze, ariko umva kuyitamira. Numva ni nziza, iraryoshye, numva ni nziza kurusha y'umugabo wanjye. Numva ibintu bitangiye kuryohera. Ndamubwira uti ndongora ndakwinginze. Arambwira uti erega nari ndimo no kubikora, urimo no kwishima. Sinzi ukuntu mbona wagira ngo nimba ari waba utari uzi iyo biva n'iyo bijya birahanshanze. Ubwo ndongera ndagara mu muhungu w'abandi, Jacques w'abandi, arandongora na murongo riraza. Yesu, ngiye kumva numva ndarangije. Ndamubwira uti ngiye ndarangije, nawe mbwira utuntu mukorera. Arambwira uti ngwino njye hejuru ndahita ndangiza. Naragiye nyicaraho. Kubera ko yari ndende noneho buri igitsina kirekire kiraryoha, narazamukaga gutya nkageza hejuru ku mutwe neza aho irangirira, nkongera nkamanuka yose nkayimariramo. Ntinda muri ibyo ndi gukina nayo, nshituka nongeye ndashyukwa. Twararongoranye ngeze aho ndamubwira uti Jacques wabaye uretse kurangiza. Ntambwira uti mbe ndetse, ndamubwira uti yego. Ntambwira uti ahubwo duhura. Mani yaranzinga nzinzi noneho akora posteri imeze nka ku ruhande, ariko ameze nka mane sinzi ukuntu hari nayikubwira iyo posteri. Yarandongoye ndangiza kabiri, ndangiza gatatu, twararongoranye tugeza ngira ngo nka saa saba cya saa munani ubundi turaryama. Mu gitondo nibwo nicuye mbyuka ndi guseka, ndasohoka njya hanze nkajya nireba nanjye nkaseka nkavuga se ndi guseka iki. Nibaza ikintu cyaba kiri kuntera akanyamuneza, nibuka ko ari uko narongowe, nabiherukaga kera wa muntu we. Kugira gutyo umuntu agafata inkoresha akanyaza amazi agataruka akanshiramo, hahandi numva nakamye, nabiherukaga kera mama ke. Narabyutse numva mfite akanyamuneza, buriya umugore warongo aba yishimye. Ndamuka ndajya mu gikoni nkora agacyayi, iby'uko nakoze divorce ejo nta n'ubwo nari nkibitekereza, ahubwo numvaga umutima wanjye uri gutekereza nde uwo mukanishi Jacques. Nagiye mu gikoni nsanga arimo n'utugi, nsanga arimo udutunguru, arimo ibyombo bitogeje, urabizi by'abahungu we yari akiryamye. Ndagenda nusa ibyombo byose ndabirangiza, nkoropa igikoni, mpita nkora kareti, nteka icyayi, ndangije kugiteka nzana ku meza, neza nabo barabyutse. Arangije arambwira uti mbaja mbega ukuntu uri umugore mwiza. Nyine ubwo yari aje asanga nambaye agakanzu ko kurarana ndi mu gikoni, arandeba arambwira uti wawe uri umugore mwiza mu gikoni, uti mana yanjye uteye santima. Umve ngo naramubwiye uti nagukoreye icyayi. Arishima araza ahita ansoma nyine kumwoka ibyuka. Umve ngo yaje yambaye n'ubusa n'urupipi hanze, urumva nyine n'ubundi iyo umuntu yakubonye ubusa si undi wawe uhisha iki. Twese twari turamutse twishimye. Araza nsanga mu gikoni nyine, ubwo nari ngiye kuzana utundi tuntu nari nsigajeyo, araza aratangira aransomagura. Ndi mu gikoni ndamubwira uti ntumbuze kumwitashira aho byavuye. Ndamubwira uti sheri waretse, karaba intoki tujye kurya nyine, tujye gufata breakfast. Akaraba intoki akomeza kunsomagura bina no gutya nyine mu ijosi. Mani
numva ntangiye gushyukwa we. None iyo umuntu yakurongoye neza akanagukuraho ugahita wongera ugashyukwa, niyo byaba aribwo bikirangira, numva atangiye kunshyukwesha. Arangije atangira kuzamura agakanzu, ndamugeze ushiri muze tukabanza tukajya kunywa icyayi ko kiri buhore. Aranyihorera, arakomeza aransomagura, barampindukije, atangira kunsoma noneho hano mu mabere hose. Azamura agakanzu afata akaguru kanjye gutya, ubwo w'igitsina cyari kimeze gutya. Afata kano kaguru arakazamura akageza hano hejuru, akageza kuri table yaho mu gikoni. Mani, yarayifashe utya yisubizamo. Beti nitori ishyushye nziza cyane yaho ngaho mu gikoni, amaze kuyinkobeta nziza koko, nayo narangije ya mu gitondo. Ndavuga se ubwo cyo umugabo wanjye koko atajyaga nkorera bino bintu. Ibyo byararangiye Mukanisha arambwira uti Furema nagukunze, arambwira uti ngaho tugende muri dushe mbanze ngutabaze. Urabizi iyo nyine umugore bamaze gukora ibintu aba agomba kwitawaza, kuko iyo atabikoze masohoro nyine aguma gusohoka. Twaragiye tujya mu gikoni arantawaza, aranyitawa ngo mu gikoni nanavugishijwe nyabu. Ubu ndumva umushyo utangiye kuza mbega Jacques, ni igitangaza. Twaragiye tujya muri dushe aranyitawariza, arantawaza neza, aranyije kuntawaza nawe aritawaza, ubundi tujya twaza ku cyayi. Tugeze ku cyayi cyahururumbye, birangira twongeye kugishyushya imireti iyo twayiriye ikonje, ubundi turarya birangiye. Ndamushimira cyane, ndamubwira uti iyo ntakugira sinzi uko nari kwiyakira. Njya natekereza neza nibaza icyo nakora, mpita njya gukodesha inzu isanzwe, mfata akazi koroheje gasanzwe, inzu ya turuwasa aba ariyo mba ndimo, nikomereza akazi kanjye nk'uko bisanzwe. Jacques dukomeza kuba inshuti. Hashira icyumweru nakumva mukumbuye, nkamubwira akaza kunsura cyatukagiwe, dukomeza kuba inshuti. Umugabo wanjye we rwose yaragiye aranyibagirwa, sinzi ukuntu nigeze no kumuhamagara mu minsi ishize ngira ngo musuhuze. Ego mana, yarankubye, yaranyitabye ngo ntabwo yarazuwariwe. Ndamwese wasibye nimero yanjye, acyumva ari njye yahise ankupa. Ndavuga se ubundi uyu mugabo yigeze anankunda cyangwa? Ibyo birarangira, ubwo impamvu narimuhamagaye numvaga nsa nk'umuntu utangiye gukunda uriya Mukanishi. Ndavuga uti rero ibi bintu ngomba kubanza kwitonda, reka mvugishe umugabo wanjye ndebe ko twasubirana, kuko niwe twari twarasezeranye, niwe tuziranye. Umugabo arankupa, mbona ko nta gahunda mfitiye. Uwo Mukanishi twarakomeje tuba inshuti, ageze ambwira ko yankunze. Arambwira uti naragukunze Vrema, nsigaye nkora nk'umusazi, nsigaye nkora ntaruhuka ngo ndebe ko nabona amafaranga. Hari iduka ndimo gushinga, ndashaka ko rizamuka rikajyamo ibintu byinshi, nkaba nabona amafaranga yatuma ntunga umugore, ubundi tukibanira niba wanyemerera. Mva abimbwira atazi yuko nanjye namukunze. Urumva neza rwose, nanjye naramukunze pe ijana ku ijana. Noneho buri munsi mba numva ashaka ko turongorana, buri munsi mba numva yandongora. Noneho ahubwo nagize amakenga y'ikintu kimwe, numvishe uwo muhungu uburyo asigaye mwiyumvamo. Nyine Imana buri gihe mbere na mbere biza kukurongorana, mwumva mbere y'ibindi byose kuzajya tubanza tukarongorana. Ndatekereza ndavuga se ndamukunda cyangwa mugira irari gusa kugira ngo andongore, biranshanga. Ariko ni ukuri mba numva nahorana nawe, mba numva twahora turongorana. Nyine icyo cyumba numva ari cyo kintu kiruta ibindi namubonyeho. Ariko noneho nkumva ndanamwishimiye, atanga keya. Naratekereje ndavuga ute se ubundi wa mugani njye nzaguma gutya kugeza ryari? Nanone nkavuga se twabana nawe akazampemukira nk'uriya mugabo wanjye. Ariko ni ukuri we aragira ati mabuja, aracyanyita mabuja ubundi akanyita sheri. Niba koko uriya mugabo mwaratandukanye biturutse kuko yaradusanganye, reka noneho twongere twubake urundi rugo rwanjye nawe, rutandukanye na ruriya rurya rwari rwubatse ku musenyi. Mana we bamaki babarungiye inama, koko uriya muhungu tubane cyangwa nimba usobanukiye ibintu by'inkundo, uriya koko ndamukunda cyangwa ni irari gusa mugirira ry'ubusambanyi? Ngira inama pe, kuko urabona nk'ubu tumaze umwaka turi inshuti. Ntabwo umwaka uruzura, ariko amezi umunani si umwaka ntuba wenda kuzura. Turi inshuti, nta kintu kibi na kimwe ndamubonaho.
nta defo nimwe. Yagiye mu kabari turajyana, yasinze azana ari njye ashaka, mbese nta niyo tuvuganye nabi bihita birangira, mbese nta kintu kibi ndamubonaho pe. Ariko ntabwo nzi niba koko mukunda cyari ukumuharara, mbere ugira inama. Nanjye ntangiye kumva nabana nawe kandi tugasezerana, ntabwo nabona n'umugabo tutasezeranye, ngira inama pe. Ariko none azi kurongora we, mani iyo ngeze kuri icyo cyo numva neza nasara. Murumva buri uko mutekereje twazajya duhita tubonana. Ngira inama pe.